kuba twarasezerekana buri muntu wese wageraga kukumva urandishije uti mbega ibi nibyo ibyo byishimo ari singiye gusa ni ku banyarwanda bose bari barakurikiranye umupira kuva mbere kuko yunganiye abantu benshi bumvaga ari ibintu bidashoboka kuri jyewe n'ibintu nari niteze ko bizaba niko nabivuga ariko kubera ko nabitekerezaga none byaranabaye birashimishije cyane byari byinshi ntabwo sigiye nyine ahubwo hari n'abishimiye kundusha kurusha ari nagiye watsinze kiriya gitego umva noneho ngarutse kuri jyewe ko nanjye byanshimishije cyane sinzi ukuntu nabisobanura byari birenze kese wenda wambonaho icyo gihe sinzi bimuze kuganira na Jimmy Gatete niwe wakundaga kumpa icyizere cy'uko iriya kipe dushobora kuyikuramo kugira ngo nawe mwarabyiboneye ibyo yadukoreye natwe ubwacu abakinnyi yaradushimishije cyane kuba yarabashije gutsinda kiriya gitego nk'uko mwayibonye abanyarwanda benshi barishimye ibyishimo byari byinshi sinabona ukuntu nabivuga